Ese ujya urara utekereza cyane inshuro nyinshi ku kibazo kimwe? Rero gutekereza cyane ntabwo bikemura ibibazo byose, rimwe na rimwe birabikomeza. Hari abantu benshi bakora ibi ngibi batabizi, gutekereza cyane, batekereza ku makosa bakoze, batekereza ku byo abandi babavuzeho, batekereza ku bibazo bishobora kuzaza. Ariko ikibazo ni iki: uko urushaho gutekereza cyane, niko urushaho gutinya gukora. Ubwonko bw'umuntu bukunda gushaka ibisubizo byose mbere yo gutangira, ariko ubuzima ntibukora gutyo. Abantu benshi batsindwa atari ukubera ko badafite ubushobozi, benshi batsindwa kubera ko bamara igihe kinini batekereza aho gukora. Ukuri rero ni uku nguku: ntabwo buri kibazo gisubizwa no gutekereza, hari ibisubizwa no gukora. Wumva ibi, ureke ibinyoma. Niba umaze igihe kinini utekereza gukora ikintu, birashoboka ko ikibazo ari ukutamenya gukora icyo kintu. Birashoboka nanone ko ikibazo ari ugutinya gutangira. Intambwe imwe rero ifashwe uyu munsi ishobora kukwigisha byinshi kurusha ukwezi kose kw'ibitekerezo. Iyi ni Benados Click Realize. Hitamo gukora, ureke gutekereza.